uzi ko ufite ibihumbi 10 mu mufuka cyangwa binarenga wajya haba hari butike mu kigo wagenda ugafata ikintu ushaka kandi hariho n'abanyeshuri nyine baba barananiranye iwabo nyine bakayamuha bakayakoresha ibidakorwa. Ati hafi y'ishuri hari igihe hashobora kuba hari butike, ubwo icyo gihe umwana ashobora gusimbuka akibuka ko afite 10 mu mufuka akaba asimbutse hanze y'ikigo akareba ko yagira akantu afata muri butike. Birumva ko ingaruka imbogamizi zari zihari zo kuba wanayangiza kandi ukawangije amafaranga y'ishuri ukawishe gahunda yo gufata ifunguro ku ishuri. Ni byiza noneho mugire rero ubutumwa muha abantu batarumva iyi gahunda bacyumva bagomba gufata urugendo bakava iyo ngiyo kure bakaza kwishyura. Mugire ubutumwa mubagenera ubundi. Reka twibutse ababyeyi ko bitakiri ngombwa kujya kwishyura amafaranga ku ishuri. Ufashe urugendo uteze ubu wakanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 3 akanyenyeri 10 akanyenyeri 1 akanyenyeri kode y'umwana ubundi ugahita ukanda akanyenyeri ugahita ukanda urwego kohereza amafaranga yatagera ku ishuri. Twiruta umwanya ugakomeza gukora ko hari n'abayobozi babi nubwo twe bataba ku kigo ushaka kubanga kuyohereza kuri telefone wayamuha mu ntoki akazakwihaka. Oya n'ababyeyi batubwiye ko hari igihe mbere yajya kwishyura umubyeyi ugasanga umuyobozi yagize amazinda ugasanga yabuze ahantu akayabivangavanga ugasanga nabyo biteye igihombo. Ariko ubu ufite ubutumwa bwawe bugufi bwerekana ko wishyuye naho yajya mu bintu byinshi waba ufite uruvugiro nawe yahera bihakana. Igihe icyo nakongeraho harimo ababyeyi baba bagifite ubujiji kandi bakavuga ati ninyohereza harayo niba wushyizemo kode y'ikigo ushyiramo kode y'amazina y'umwana wawe agiza ukabona amazina y'ikigo ukabona amazina y'umwana wawe uko ohereza uhita ushyiramo umubare w'ibanga urebe ko amazina ya ari ay'ishuri ukabona amazina ari ay'umunyeshuri ugiye kohereza. Icyo gihe ntabwo amafaranga yaramuka ayobye na gato. Uko Munambeho TV studio bagukorera amafoto meza cyane bakagukorera video nziza cyane ubundi wahajya ubireba ukavuga ngo wow ubu birori byari byiza cyane. Ngate 250 ibihe byiza mwese mu kwicanga 350 ndabashimiye cyane muri abantu b'ingenzi. Turacyari kuganira ku burezi nyuma yuko tuganiye n'ababyeyi bakatubwira ibyiza byo kwishyura amafaranga kuri telefone bakatugaragariza imbogamizi z'uko mbere bajyaga bishyura amafaranga bakayabura bagafata umwanya munini bakajya kwishyura bikabagora. Noneho rero reka tuganire n'abana nabo batubwire ubundi bo iyi gahunda yabafashije iki. Ase bwo iyo ababyeyi babahaye amafaranga nta mbogamizi bagiraga bitandukanye n'ubu ngubu. Reka munyemere twakire abanyeshuri nabo batubwire ibyiza byo kwishyura amafaranga na telefone. Yego turabakiye. Murakoze. Amazina yacu twitwa Twizere Jean Bosco. Urebye nyine amashuri tukishyurira bisanzwe nyine tujyana amafaranga mu ntoki. Hari igihe wayajyanaga ukagira imbogamizi zo kuyata cyangwa se utanayata ukaba ari igihe wijyana mu ishuri bikaba byatuma utiga. Ufite ubwoko yakwiba. Aho kugeza kuri ubu ngubu niyo umubyeyi yabonye make aba yaguhaye akahita yohereza kuri telefone. Yaba nta telefone nyine mufite akahita yajyana ku mwajenti akayishyikiriza ikigo ku buryo bw'ikoranabuhanga. Yakanze akanyenyeri 182 akanyenyeri 3 akanyenyeri 10 akanyenyeri 1 agashyiraho kode yawe ubundi ugahita byikora. Biba byoroshye. Ubwo mbere washobora kujyana amafaranga mu ntoki bakayakwiba cyangwa ukayata cyangwa ndetse wakumva nisari gufashe ukagira akantu ukabura yishe. Bibi cyane. Nyine iyo igisubizo byabaye byiza kuko wajyaga kwishyura mu agenti bakaguca amafaranga. None ubu ngubu kuri telefone wishyura 4 ntibagukate. Murabyikorera muri make. Ugenda wishyura make ntibagukate. Urumva byoroheje
ya mafaranga ababyeyi batangaga ku bajenti. ubwo mbere bigitangira byarabagoraga ariko ubu noneho mwageze muri gahunda yo kubyikorera cyane byabaye byiza kabisa. ni byiza. wowe utubwira iki? njya amazina yanjye yitwa Dusengigihozo Ange. ikintu nababwira ni uko ibi bintu byabaye bigohe, ni ugukanda akanyenyeri ubundi bikikura. gahunda ntibyikorere, nta bintu byo kuza kurushya ikigo ngo mwakire amafaranga rimwe muyatwoherereze. ubu umubyeyi yaba yibereye mu kabande yabishyize kuri telefone nubwo itayishyura bigakunda. n'ababyeyi baba bari mu kabari ni ukunywa icupa bavuga ati ariko ndasigaye tuyohereze umunyeshuri. namwe ariko mbere bashobora kuyaguha ukaba wagira ukuntu wikemura, ugira utuntu tukabikemuramo. hari ukuntu umuntu aba ari kwiga ukumva inzara iramwishe, ntabwo wakomeza kwiga uzi ko ufite ibihumbi 10 mu mufuka cyangwa binarenga. wajya haba hari butike mu kigo, wagenda ugafataho ikintu ushaka, kandi hariho n'abanyeshuri nyine baba barananiranye iwabo nyine bakayamuha bakayakoresha ibidakorwa. ati hafi y'ishuri hari igihe hashobora kuba hari butike, icyo gihe umwana ashobora gusimbuka akibuka ko afite 10 mu mufuka, akaba asimbutse hanze y'ikigo akareba ko yagira akantu afata muri butike. birumva ko ingaruka imbogamizi zari zihari zo kuba wanayangiza kandi ukaba wangije amafaranga y'ishuri, ukaba wishe gahunda yo gufata ifunguro ku ishuri. ni byiza. noneho mugire rero ubutumwa muha abantu batarumva iyi gahunda, bacyumva bagomba gufata urugendo bakava iyo ngiyo kure bakaza kwishyura. mugire ubutumwa mubagenera, ubundi mbareke mwitegure amasomo yo kuwa mbere. kuri icyo ngicyo ubutumwa twaha abantu batishyura kuri fone ni uko ari nk'ababyeyi nyine ku ruhande rwanjye ngiye kubwira nk'ababyeyi, nababwira ko ibyo barimo ari ubujiji. ati gute ese niba umwana umuhaye amafaranga aragenda yarye, ashobora kuyafata akajya kwitemberera nk'ahantu ataza akahagera, ukagira ngo yayishyuye. ese waba ufite amafaranga 19,500 ukabura kujya gutembera, bamwe bayategesha tukagura n'ibyo kwiga n'ibyo kunywa n'amandazi. ubwo rero nk'ababyeyi bafite abana bagira amafaranga mu ntoki bari mu bujijo pe, babatera n'igihombo cyane. abanyeshuri haba harimo abajura baribana, ashobora kuyatwara mu gihe ashobora kuyitiza bikarangira umubyeyi ahombye. tekereza wahaye umwana wawe 19,500 ukaza uvuga ati bayamwibye, ibindi gihe aba akubeshya agira ngo wenda umuhandi akemurisha ibibazo afite, cyangwa se bayamwibye kuko bibaho. ubwo rero nabashishikariza kujya bishyurira abana kuri fone zabo. gusa nyine ushobora gusanga ikibazo ari ikigo cyabo, natwe kuko ikigo cyacu baduhaye kode, buri mwana afite kode ye. aya kode ye ni rusange, nta hantu hose umwana wese aba ayifite. niba kode rero ari rusange, ubwo ikiriho cyo wenda ni ubukangurambaga, abana bakabyumva, ababyeyi bakabyumva, bakamenya ko ari ingenzi. naho umwana wese iriya kode uba ufite, niyo wajya ahandi ubu uyifite, wenda icyo ikigo gikora ni ukugushyira muri sisiteme yabo, ariko iriya kode ntabwo ihinduka wajya hose. byaba ari byiza rero nabo babikoresheje, kuko natwe nyine byatumye dutera n'imbere. niba ejo utaye amafaranga 19,500, ejo ugata andi, ejo ukayohereza bikagenda uko, cyangwa se ntunayohereze ukayata, gutakara bibaho kandi no kuyiba bibaho. ariko izo mbogamizi zose zavuyeho. erega wibuke ko hari n'abayobozi babi, nubwo twe bataba ku kigo, ushobora kubanga kuyohereza kuri telefone, wayamuha mu ntoki akazakwihaka. n'ababyeyi batubwiye ko hari igihe mbere yajya kwishyura umubyeyi, ugasanga umuyobozi yagize amazinda, ugasanga yabuze ahantu akayabivangavanga, ugasanga nabyo biteye igihombo. ariko ubu ufite ubutumwa bwawe bugufi bwerekana ko wishyuye, naho yajya mu bintu byinshi waba ufite uruvugiro, nawe yahera bihakana. igihe icyo nakongeraho, harimo ababyeyi baba bagifite ubujiji kandi bakavuga ati ninyohereza harayoba. niba wowe ushyizemo kode y'ikigo, ushyiramo kode y'amazina y'umwana wawe, wagiza ukabona amazina y'ikigo, ukabona amazina y'umwana wawe, ubwo ohereza uhita ushyiramo umubare w'ibanga, urebe ko amazina ari ay'ishuri, ubona amazina ari ay'umunyeshuri ugiye kohereza. icyo gihe ntabwo amafaranga yaramuka ayobye na gato. kuko nk'urugero umwana wishyuye mu ntoki kera, hari igihe byacanganaga akabura
akabodero ukagata imvura ikakunyagira biviriye mu kabande pyo ukabuguye mu mazi imvura ukaba cyangwa ugafuriye mu myenda nabyo birashoboka. Ariko kugeza kuri ubu ngubu niyo ako kabodero wagata ufite SMS, ufite SMS ibyo ngibyo biba byoroshye kuko niyo wagata uragera ukwereka ikigo kandi nabo baba babifite muri sisiteme bakakwereka nawe mwabihuza mugasanga koko nibyo. Ubu rero biroroshye cyane cyane, niyo mpamvu nshishikariza ababyeyi ndetse n'abanyeshuri bakabyumvisha ababyeyi babo. Yego murakoze ndabashimiye cyane kandi muzagira amasomo meza, dore ejo ni kuwa mbere, muzagira amasomo meza kandi mukomeze mubwire n'abandi babyeyi batarabyumva nawe ati gahunda ni ukubyikorera ukanza akanyenyeri 8 kabiri akanyenyeri 3 akanyenyeri 10 akanyenyeri 1 akanyenyeri kode yawe y'umunyeshuri ubundi ugahita wemeza amafaranga akagera ku kigo bigaho. Ndabashimiye cyane, mugire ibihe byiza. Murakoze.